nuhorana umutima urimo inyota ntabwo wamenya aho uzahurira n'umwami. Uhora ugerageza kwiyeza, uhora ugerageza kwihana. Haleluya. Iyo acumuye, yasitaye gatoya agacumura, asaba Imana imbabazi aririya, ahorana iyo nyota iri muri we. Ntabwo izageze hano mu rusengero. Imana yacu tugire neza. Nuhorana umutima urimo inyota ntabwo wamenya aho uzahurira n'umwami. Niba hari ikintu gikurura Imana ikamanuka ikadusanga, ni ukubona inyota mu mutima w'umuntu. Iby'isi birarabagirana, iby'isi biraryoshye. Ntibiryoshye se? Nta bijya bibaryohera. Njyewe ndabifite bijya birindyohera. Hari n'ibindi biryoshye twiyimye kubwo gukurikira Kristo. Isi ifite ibintu biryoshye, isi ifite ibintu birabagirana. Iyo data agiye kubona akabona umusore arabyiyimye, yari afite uburyo, akabona umugabo arabyiyimye, yari afite uburyo, akabona umugore n'umukobwa mwiza barabyiyimye, bari bafite uburyo, kubera inyota yo kumenya Imana. Data aravuga ati mbonye umuntu muri Kigali ufite ibintu yiyimye kubw'inyota yo kumenya, kubw'inyota yo uwo muntu amaso y'ijuru ntashobora kumutambukaho. Haleluya. Reka umwami Imana tugwiriza inyota. Ibirabagirana bizahoraho, hazaduka n'ibindi bizahora biza, ariko reka umwami Imana tugwiriza inyota. Uvuga uti mbisize mbireba, mbisize biryoshye, mbisize birabagirana, ngiye gushaka Imana. Imana yacu tugirire neza. Nari mvuze ngo umuntu uhorana iyo nyota ntabwo yamenya ahantu yahurira n'umwami. Haleluya. Umubyeyi witwa Elizabeth, ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 1:41. Elizabeth muramuzi, nyina wa Zakariya, nako umugore wa Zakariya, nyina wa Yohana Umubatiza. Ku murongo wa 41 igice cya 1 cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, murongo wa 41, harambwira ngo maze Elizabeth yumvise indamutso ya Mariya, umwana asimbagurika mu nda ye, Elizabeth yuzuzwa umwuka wera. Haleluya. Nari mvuze ngo iyi nyota ntago tuyigira uko tugeze hano mu rusengero. Muranyumva nshuti z'Imana? Elizabeth yari umubyeyi uri mu mirimo yo mu rugo. Ashobora kuba ataranazi ko Mariya ari buze kumusura kuko nta telefoni za mobile zabagaho. Kuko yarazi ko azamusangayo, nageraho yagiye kumusura ngo mu Rukiga. Haleluya. Birashoboka ko Elizabeth yari arimo akubura cyangwa se arimo gukora uturimo tworoheje kuko yari atwise ari no mu zabukuru. Ariko Elizabeth yari ari mu rugo. Ariko Elizabeth yari afite inyota yo kubana n'Imana. Yarabanye n'Imana neza ku buryo atajya mu mwuka ruko korari yaririmbye neza. Yarabanye n'Imana neza ku buryo adashyirwa mu mwuka na senti. Hano barabyina umwuka kawujyamo. Imana ibaho umugisha muririmba neza. Haleluya. Ariko Elizabeth yari ari mu rugo, nta kintu cyo kumushyushya cyari gihari. Ariko Elizabeth yuzura umwuka wera. Haleluya. Bahuye na Mariya ahita hanura. Mariya yari ataramubwira ko yagwishije ishano ryo gusama nta mugabo. Bari bataragirana ikiganiro, bagihoberana. Ngo Elizabeth yuzura umwuka wera, atangira guhanura. Aravuga ngo ibi ngibi nabikesha iki? Kubona nyina w'umwami wanjye asanze aha ngaha. Aravuga ngo nawe urahirwa mu bagore. Oh haleluya. Ahita hanura, akomeza avuga ibya Kristo. Yuzura umwuka wera atari mu rusengero. Icyama umwami Imana akakugwiriza inyota. Umwuka w'Imana akabana nawe mu bihe byose. Haleluya. Imana ikagusanga uri mu isoko, Imana ikakuvugisha uri muri bisi, Imana ikabana nawe uri mu ishuri, ukagwiza imbaraga z'Imana ahura hari hose. Nibo abakristo bari bugirira umumaro ubwami bw'Imana. Kuzura umwuka tugeze mu rusengero ni byiza, ariko mukanya urasohoka ujya mu iduka usanzwe ucururiza, mukanya urasohoka mama ujya gucuruza mu isoko, ukeneye kugenda ufite imbaraga z'Imana. Haleluya. Uyu mubyeyi wabaye ingumbi igihe kirekire, ariko afitanye n'Imana ubusabane bw'ibanga. Tekereza guhita amenya ko mu nda ya Mariya harimo umukiza w'isi. Haleluya. Aya mavuta ababyeyi murumva tutayakwiriye, twibereye mu mirimo isanzwe ariko twuzuyeho n'amavuta y'Imana. Ukamenya uruhinja ruri muri iyo nda itaranagaragara. Mwibuke ko inda ya Mariya yari itaragaragara. Haleluya. Ariko amavuta y'Imana akamubaho, agahita amenya iby'urwo ruhinja, akavuga ngo utwite umukiza w'isi. Oh haleluya. Ese mwari muzi ko ibyo bintu bikibaho? Ese mwari muzi ko tubyemerewe? Ese mwari muzi ko ari umugabane wacu? Hari abantu babishaka bari hano. Hari abantu barimo begera Imana bafite inyota. Hari abantu barambiwe Imana basanga ibunaka. Hari abantu barambiwe Imana y'intizanyo, bagomba gutira kwa kanaka. Kanaka niwe ufite amavuta, yo yaje turafashwa. Hanyuma se wowe nanjye, hanyuma se twebwe ubwacu.
Imana yacu tugire neza. Haleluya. Oh haleluya. Umugabo we nanone Zakariya muri iki gice cya 67 muzi ko yabanje guhakana, marayika amubwiye ko azabyara akuze, bimugora kubyakira, kandi nukuri musaza njye wenda mwumva, wowe ntago mwumva. Byari bigoye kumwakira, ariko amaze kubyara ngo yuzuza umwuka wera. Haleluya. Muzehe arahanura, avuga ku muhungu we, avuga kuri Kristo, aravuga ngo kandi nawe mwana, yo uri mukuru ko kugiye gutegurira umwami w'ijuru n'isi, ugiye kumutegurira inzira. Ayo mavuta amenya uruhinja, akamenya icyo ruzabamo. Murumva tutabikeneye inshuti z'Imana? Ibi ngibi birenze ibyo wagura amafaranga. Ni ikintu kitagurwa, ni ikintu utagenda mu modoka nziza ngo ukibone, ni ikintu utarara mu nzu nziza ngo ukibone, ni ikintu kizanwa no kwegera Imana umuntu afite inyota. Haleluya. Kandi gusaza ntago bikuraho aya mavuta. Zakariya yarakuze, umugore we yarakuze, bari baratinze mu kibazo. Uyu munsi abana b'Imana iyo batinze mu kibazo, amavuta arakamuka, umunezero w'agakiza ugashira. Ariko aba bakozi b'Imana bakomeje gukora umurimo w'Imana bakiranuka. Haleluya. Bakomeza bagwiza amavuta, bagwiza imbaraga. Ikibazo kuki kikuzimya nuko wegereye Kristo udafite inyota. Wegereye Kristo ushaka gukemura icyo kibazo cyonyine. Abantu benshi bari mu nzu y'Imana ntago bazanywe n'inyota, ntago bazanywe n'ariya magambo avuga ngo reka tumumenye. Yari afite ikibazo cy'ubuzima, aza gushaka Yesu kubera icyo kibazo. Ntabwo ari bibi, bishobora kuba itangiriro ryiza ryakugumisha iruhande rwa Yesu, ariko ntibikwiriye kugarukira aho ngaho. Muranyumva nshuti z'Imana? Ntibikwiriye kugarukira aho ngaho. Wazanywe n'iki muri iyi nzu y'Imana? Wazanywe n'iki kuri Kristo? Bishobora kuba cyari ikibazo cy'ubuzima, nabyo arabikemura kandi abikora neza. Ni umunyembabazi, n'umunyabuntu butangaje, ariko ubusabane bwawe nawe ntibukwiriye kugarukira kuri icyo kintu yagukemurira, kuko nikidakemuka bigatinda nk'ibyo kwa Zakariya, uzamuvaho. Ariko nubu ufite inyota, wumva ushaka kumwegera kurutaho, bitinde bibanguke, bize ntibize. Haleluya. Uzagenda ugwiza amavuta, uzagenda ugwiza imbaraga. Mana yacu tugire neza. Haleluya. Muri Luka, muri ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, igice cya 2 murongo 25 kugeza kuri 26, turasanga umusaza udasanzwe witwa Simewoni. Simewoni yari yaregereye intebe y'Imana. Tekereza ko Simewoni yari yuzuye umwuka wera, kandi umwuka wera ataraza. Hari umuntu unyumva? Turabizi ko umwuka wera yaje Kristo yamaze kugenda. Turabizi ko umwuka wera yajyaga amanuka mu isezerano rya kera, agahanga ku muntu, umuntu agakoreshwa ibintu bitandukanye. Yabaye kuri ba Samusoni, yabaye kuri ba Gideon, yagiye aba ku bakozi b'Imana batandukanye. Ariko uyu musaza Simewoni afite umwihariko. Reka mbabwire inshuti z'Imana, muri ubu bwami il y a toujours des exceptions. Hahora habaho umwihariko ku bantu bafitanye n'Imana ibanga. Uyu musaza atunze umwuka wera, umwuka wera ataraza. Haleluya. Icyampa akagira unyumva. Niwegera Imana n'inyota nyinshi, uzabana n'Imana by'umwihariko, bitamenyerewe, bitari iby'ikivunge. Igice cya 2 ubutumwa bwiza bwa Luka 25-26, haravuga ngo Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simewoni. Uwo yari umukiranutsi witonda, kandi yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli. Umwuka wera yari muri we. Yari yahanuriwe n'umwuka wera ko atazapfa atarabona Kristo w'umwami Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo yari umugabo utunganiye Imana kandi uyubaha. Haleluya. Ngo nawe yarategereje ihumure ry'Abisiraheli. Umwuka wera yari muri we, ntabwo yamusuraga ngo agende. Simewoni yari afite umwuka wera uri muri we. Haleluya. Hahora habaho umwihariko ku bantu bafitanye n'Imana ibanga. Haleluya. Samweli Imana yamuvugishije mu gihe Imana yari yaracecetse. Vuga ngo hahora habaho umwihariko. Imana yaracecetse, Eli yarayibuze, abantu ntibumva ijwi ry'Imana, ariko Samweli yumva ijwi ry'Imana. Muri iyi Kigali imeze gutya, muri uru Rwanda rumeze gutya, Imana ishobora kukwivugishiriza mukagenda na by'umwihariko bitari iby'ikivunge. Icyampa ukagwiza inyota. Haleluya. Ukamushaka by'umwihariko. Umva uyu musaza Simewoni yari afite umwuka wera muri we, kandi yari yarahanuriwe n'umwuka wera ko atazapfa atarabona Kristo w'umwami Imana. Haleluya. Umva ariko ubu buhanuzi yari afite.
yari yarahanuriwe n'umwuka wera ko atazapfa atarabona umwami Imana. Ubu buhanuzi butandukanye n'ubuhanuzi bukubwira ngo ubonye visa. Mwihangane mbivuge, haleluya. Visa si bibi kandi ubimenyeshejwe mbere ukabyitegura ntako bisa. Rwose Imana ikuvuzeho hari ukuntu wumva ushijwemo agatege. Ariko ubu buhanuzi Simeon afite buraruta kubwirwa ngo ubonye visa, buraruta kubwirwa ngo ubonye umugore, biruta kubwirwa ngo uziga. Nagira ngo mbwira ko n'ubundi visa uzayibona, nukora ibisabwa uzayibona. N'Amerika uzayijyamo, na Canada na Australia, izo ni inzira zifunguye. Ariko uyu musaza yibitseho ubuhanuzi bubikiwemo byose. Arashaje, barimo baravuga ngo agiye gupfa, ariko yabwiwe n'umwuka w'Imana, yabwiwe n'umwuka wera ko atazapfa atabonye umukiza w'isi. Haleluya. Uruhinja baruzanye, abandi bataramenya ibyo ari byo, umusaza ufite umwuka w'Imana ahita avuga ati dore nari ntegereje. Mwami Imana uracyura umugaragu wawe. Haleluya. Icyaduha umwami Imana kongera akagwiza inyota, abakristo bakita ku by'ibanze, bagashaka ibiruta ibindi, ibitagurwa amafaranga. Haleluya. Iby'isi idashobora gutanga. Kugenda muri Australia n'abantu b'abanyabyaha basambana bajyayo bakanagaruka. Imodoka y'igitangaza batunga muri uyu mujyi barazitunze, ariko ntibashobora guhanurirwa n'umwami Imana ibintu nk'ibi ngibi. Haleluya. Banza wumve gatoya, wari warahanuriye umusaza ntabwo ari umuhanuzi usanzwe wari warabimubwiye, yabyibwiriwe n'umwuka w'Imana. Haleluya. Umwuka w'Imana aracyavuga, nawe yakuvugisha niba umufitiye inyota. Ndagira ngo hejuru y'icyo wari waje gusaba Imana, hejuru y'icyaguteraga gusenga, ubwira Imana ngo Mana ndagushaka, uwo mwuka ukuri ndamushaka gwiriye mu buzima bwanjye, ndamushaka sendereye imibereho yanjye. Haleluya. Hejuru y'icyo washaka ko Imana igukorera, banza umwuka wera. Ni handi Yesu yavuze ngo umuntu nagira inyota ze, ngo kandi imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva imbere muri we. Shuti y'Imana, umwuka wera namanuka mu buzima bwawe. Oh, haleluya. Bya bindi ushaka biri muri ayo mazi atemba muri wowe, uzaba ufite imbaraga zo kuzana ubuzima ugeze. Ariko rero agatangaza akamura agasarura ugataha, wagera imbere ugasanga hari ibindi bigutegereje. Genda na nyiri ibitangaza muri wowe. Haleluya. Umwuka w'Imana niyuzura ubuzima bwawe. Witega akadobo gatoya kandi warahawe imigezi, witega agacupa kandi warahawe imigezi, idudu biziva mu nda yawe. Umuntu ufite umwuka w'Imana muri we afite imbaraga zizana ubuzima mu kibazo. Haleluya. Iyi ndwara idukomangiye isanga imbaraga ziri muri twebwe zitatuma indwara ihatura. Ijambo ry'Imana rirambwira Yohana 1:16 ngo ibyari byuzuye Kristo nibyo twahayeho byose, n'ubuntu bukurikira ubundi. Ntabwo imigezi y'amazi y'ubugingo yatemba iva mu nda yanjye, ntabwo umwuka w'Imana yatura muri wowe gwiriye ngo icyo kibazo gitindi wawe kizashya. Haleluya. Dayimoni azimuka, abarozi bazavuga ngo twaroze benshi. Ariko hari umuntu unyumva ubu ngubu, reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Kwegera Imana mu buryo bukwiriye, kwegera Imana by'ukuri bitandukanye no gusaba akantu kamwe. Gendana n'iyo Mana muri wowe ifite byose. Ni umuryango mugari ukinguriye abantu bose, twese twemerewe kwigererayo. Haleluya. Ntabwo ari iby'abantu bamwe na bamwe, ni ibyacu twese. Ndamushimira ko atarobanura ku butoni, ndamushimira ko atavuga ngo we wavutse nabi, ndamushimira ko atavuga ngo we watinze gukizwa. Ayiwe baziyangeraho, aba yaravuze ati watinze gukizwa, bukumi bwe wabupfushije ubusa, tari wangezeho nyine umaze gushaka. Uri umugore mu rugo utunganye utekanye, ariko n'abakozi ba 11 aravuga ati ni karibu, ibihembo ni bimwe hamwe n'abatangiye mu gitondo. Icyangombwa ni inyota, ukavuga nka Paulo ngo kugira ngo mumenye. Ese hari umuntu wifuza ko mumenya? Dufite icyorezo nshuti z'Imana cy'abantu batuzi baza abashumba ariko batazi Kristo. Abantu baryoherwa no kuba bavugana n'umushumba ariko batakiryohewe no kuvugana na Kristo. Kandi Kristo ntasaba audience, nta rendezvous, nta telefoni ngo umushumba akubwira ati dore ufite abantu benshi kuri liste, nawe icyumweru gitaha cyangwa mu kwezi gutaha, bitewe n'ubunini bw'itorero. Imiryango ya Kristo irafunguye. Waba uri mu nzu ihengamye, waba urara mu bihuru, waba warize cyangwa utarize, waba ufite amafaranga cyangwa utayafite, waba ufite amaturo cyangwa utayafite, imiryango irakinguye. Oh haleluya. Arakwifuza
nimumwegere, winjire muri aya marembo. Uyu ni umugisha mufite wa hano hantu. Ni ahantu hangahe abantu bateranye bicaye amanywa nk'aya ngaya bangana barya. Winjire hariya uvuga uti ndasiganwa kugira ngo mumenye ni iki gishyashya ndi bwumve. Ese mu ndirimbo ari bunganirize, ese mu isengesho ndi bumubone, ese mu ijambo ry'Imana ni njyewe yatumweho. Winjire ufite inyota y'impinduka. Winjire uvuga utaharaho n'uyu munsi, uyu ni wa munsi nari ntegereje. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Ese hari umuntu ushaka kumumenya kurenza uko yarasanzwe amuzi? Nari navuze ngo hahora hariho exception, hahora hariho umwihariko ku bantu bigira imbere Imana nayo ibigize Imana. Iyo ubonye umuntu ugwije inyota iravuga iti nari narabuze aho nigaragariza kuko abantu banjye ntibanzi nkuko bikwiriye. Nari narabuze uwo mpishurira ubundi bwiru bwanjye kugira ngo agende abumbwirire abandi. Mbabwize ukuri, iyo umuntu afite ikintu yabonye ku Mana ntabwo abasha kongera guceceka. Paulo yarakubiswe, arafungwa, aracecekeshwa, ariko bamuha amahirwe yo kongera akavuga araterega twarahuye, nari ndi mu nzira njye Damasiko, nari ngiye kurenganya abakurikiye inzira ye, ariko twarahuye, ntabwo nabasha kubiceceka. Haleluya. Ati nagiye kubona mbona umucyo, abo twari kumwe nabo barawubonye, ariko ninjye nyine wumvise ijwi rirambaza ngo Sawuli, Sawuli undenganyiriza iki? Iyo umuntu afite icyo yamubonyeho, guceceka ntibyongera gukunda. Ari barifuza rero ko wamwegera akagira ibyo akubwira, kugira ngo urekeraho guceceka, kugira ngo urekeraho kugenda buhoro, kugira ngo urekeraho kugira ngo ijuru na kuzimu ntibiriho. Hari abakristo benshi bakijijwe, ariko ijuru kuri bo ntabwo ari reyeri, kuko ijuru riri reyeri ntabwo wakora icyaha. Oya, ntiwagipanga. Wenda wasitara nk'umuntu, ariko ntiwapanga icyaha. Ijuru wararisuye, wararibonye, warabonye habera bazaba. Imbaraga zikora icyaha zirakama. Umwami Imana arakereka abantu ikuzimu n'umuriro n'umuruhuriyo, kugira ngo abavuga ubutumwa bavuge bashize amanga. Kuko hari igihe tubivuga tukagira ngo ntibiriho, tukagira ngo ntibikora, ariko birahari. Oh haleluya. Harahabera bazaruhukira. Abafite ibyo byiringiro bahora biboneza. Haleluya. Nibo bagicumura uko babonye, kuko hari ubwiza babonye batifuza kuzatakaza. Mpamvu kabakaba ibyaha uko ubonye. Icyampa Umwami Imana uyu munsi akongera akakwiyereka. Inyota y'icyaha irakama, ukavuga uti hari ubwiza nabonye butagira ikibusimbura. Haleluya. Imana yacu itugirire neza. Wongere wegere iyi ntebe. Haleluya. Wihererwa ubuhanuzi n'Umwuka Wera. Umuhanuzi usanzwe naguhanurira asanga arimo kuza gukonfirma. Biraryoha, ntago mbirwanya. Biraryoha iyo umuhanuzi aze kukubwira ikintu wari wibitseho. Ufite yaje kubwira ikintu utibitseho, rimwe na rimwe urabishidikanya. Umuntu ukavuga uti se buriya nibyo. Kireke bikubitanye nuko hari akantu washakaga, akakuvugira akantu washakaga. Ariko ubundi yaje kukubwira ikintu wari warabwiwe n'Umwami Imana, uravuga uti Imana urongeye urabyemeje, urongeye urabihamije. Oh haleluya. Ijuru riravuga kandi rigiteguye kukuvugisha, ariko rifuza ko wakwegera Imana kurutaho. Imana yacu itugirire neza. Abigishwa ba Kristo, za ntumwa zazamutse mu cyumba cyo hejuru zigahabwa Umwuka Wera. Aba bantu babanye n'Imana muri ubwo buryo, harimo na ba Paulo, harimo na ba Petero, harimo n'abigishwa. Bahawe ikintu isi idashobora kubambura. Ndagira ngo munyumve gato nshuti z'Imana, ngiye gusoza. Haleluya. Abantu bari mu cyumba cyo hejuru bahawe ku Mwuka Wera. Hari bariya, hari natwe abahamagawe hanyuma, ariko abahawe ku Mwuka Wera, abasogongeye, bafitanye na Kristo amateka. Niyo mpamvu intumwa dukomeza kumva imirimo yazo kugeza ku rupfu. Ariko abantu bahuye na Kristo akagira ibitangaza runaka bakorera, mu nyumve nshuti z'Imana, Yesu yagiye agirira neza abantu bose, yagiye akora ibitangaza, yagiye akiza, kandi koko biba bikenewe. Ariko aba yagiye agirira neza muri ubwo buryo, aba yagiye akora ibitangaza muri ubwo buryo, nta mateka yabo twongera kumva. Muranyumva nshuti z'Imana? Haleluya. Wa mugore wavaga amaraso imyaka 12, Yesu yamugiriye neza, kandi ko kuri ya mugore nawe yari yashyizeho umwete, yumvishe inkuru za Yesu bimutera kuza kumushaka, aza nta kindi akeneye, avuga ati nimukoraho gusa ndakira. Atahana gukira kwe aragenda. Hari ahantu mwongera kumwumva?
impumyi nyinshi Yesu yagiriye neza akazikiza, zarahumutse zikomeza ubuzima. Icyo dupfana na Yesu, icyatuma ubuzima bwa gikristo bukomeza kutumerera neza, icyatuma tuba abantu bafite imigezi y'amazi y'ubugingo itemba muri twebwe, ntabwo ari igitangaza Yesu yadukoreye, ni umwuka w'Imana ugwiriye muri twebwe. Muranyumva nshuti z'Imana? Igitangaza yakigukoreye uragenda ubuzima bugakomeza, ariko ubuzima bwa Petero na ba Paulo ntidushobora kubuceceka. Haleluya! Ntabwo bahujwe n'igitangaza ngo bakire indwara bagende. Oya, Paulo bivuga ko ngo yari afite n'igishakwe. Yesu ngo aramubwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije, ariko yari yarabonye ikiruta gukira indwara. Haleluya! Reka inyota n'ikigutera gushaka Yesu uyu munsi ntibibe icyo cyonyine, bibe gushaka gukora ku mwuka wera, bibe gushaka imbaraga z'Imana mu buzima bwawe. Abo ngabo nibo bakomezanya na Yesu mu rugendo. Muranyumva nshuti z'Imana? Ariko bakira indwara bikarangiriraho, urugendo rwabo na Kristo rurangiriraho. Abakeneye umwana bakamuhabwa bigashiriraho, amateka yabo n'amakuru yabo na Yesu bishiriraho. Ariko abagwije imbaraga z'umwuka wera bagendana na Yesu kugera mu rupfu. Haleluya! Ba Petero bagwije imbaraga ntibakongera kumwihakana, ba Paulo bagwije imbaraga ntibakongera kumwihakana. Ese wowe urimo urashaka iki kuri Yesu nshuti y'Imana? Ese urimo uregera, ariko ikintu nyamukuru ushyize imbere ni ikihe? Ikintu nyamukuru kigutera gukora amasengesho yo kwiriza ni ikihe? Ikintu nyamukuru kikuzindura kikuzana hano gusenga ni ikihe? Niba ari indwara uzazikira, ariko amateka yawe ahereraho. Tukumva ushima Imana ko Imana yagukije indwara, ariko dutegereze imirimo y'ubumana yongera gukoreka muri wowe tuyibure. Muranyumva nshuti z'Imana? Niba ari ishuri urimo ushaka, uyu ni data yarambwiye ngo ko ndi mubi nkamenya guha abana banjye ibyiza, amashuri n'ukuri azayaguha, azakugirira neza, azakubakira urugo, azagukura mu bukene. Rega n'umuntu nicyo ashinzwe. Haleluya! Ngo akura abatindi ku cyavu akabicaranya n'ibikomangoma byo mu nzu y'Imana. Ajya abikora, dufite ubuhamya. Ariko niba ari ibyo byonyine bikuzindura, iby'Imana yagomba gukorera muri wowe tuzabibura. Kandi ubwami bw'Imana bukeneye abahungu n'abakobwa, bukeneye abantu. Imana yacu tugire neza. Haleluya! Kwegera Imana by'ukuri no kuyegera kugira ngo tuyimenye, kugira ngo ibi Kristo yavuze ngo umuntu nagira inyota yigire hino azi, hanyuma anywe, namara kunywa imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Uyu muntu ubukristo bwe ntibushobora gukama. Haleluya! Hari abantu bahuye n'Imana mu buryo bw'igitangaza, bamaze kuirenga aeroporo y'i Kanombe, ubukristo babusiga hariya. Kandi iyo visa yabajyanye n'iyo tike yabajyanye bayikuye nk'aha ngaha basenga. Hari abandi bashatse Imana barayisaba irabakundira, ibaha amazina akomeye, ibaha amapromosiyo mu kazi. Uyu munsi n'abadirekiteri b'ibigo bikomeye bafite amazina azwi muri iki gihugu. Kera bakizi muri za segonderi bari abakristo beza buzuye umwuka wera, ibyo basabye Imana, Imana irabisohoza. Ariko uyu munsi barahuze, nta mwanya w'Imana bafite. Nshuti z'Imana, mu nzego zose z'ubuzima umuntu ashobora kubana n'Imana neza. Uri umuyobozi w'ikigo gikomeye, ushobora komeza kuzura umwuka wera. Uri umutindi nyakujya utazizwi n'umuntu n'umwe, ushobora kugwiza imbaraga z'Imana muri wowe. Kwanza iyo zagwiriye n'ubukene ntubukibwumva. Haleluya! Buturya cyane ryari iyi imbaraga z'Imana zagabanutse muri twebwe. Iyi imbaraga z'Imana zigwiriye, ikigeragezo ntucyumva. Burya igihe cyagutesheje umutwe, cyakugejeje ahantu wumva nta Mana ibaho, uzajya umenya ngo hari ikintu nagabanukiwemo. Niko kuri, kuko ikibazo ushobora kukibana imyaka 5 ariko kikagira umwaka gikaramo, ukajya ugira ngo Satani yongeyemo ibindi, kandi kikiri cya kindi. Ikiyongere si ikibazo, hari icyagabanutse ahubwo muri twebwe. Umwami Imana tugwiriza imbaraga, dusengane intego, twegereye intebe, dufite icyo tuyishakaho. N'ubuntu bwahawe abantu bose. Yesu yaravuze ngo umuntu nagira inyota aze, hanyuma anywe, hanyuma imigezi itembe muri we. Umwami Yesu abaho umugisha. Reka dusenge Imana. Ugiye kwibwirira Imana ngo Mana ngwiriza inyota, maze iminsi ngushaka, maze iminsi ngusenga, nasengeraga ibi n'ibi, ariko ndakwinginze noneho
ndifuza imigezi, sinifuza utuze dukeya turi butume nongera kugira inyota. Sinifuza iki gitangaza gusa, ndifuza imigezi itemba. Y'imigezi yatembye niba abandi bagera muri cya kibaya cyitwa Baka bakagihindura amasoko, ngo bagihindura kiba kiri ubutayu cyumagaye, ariko twagerayo ko dufite imigezi itemba muri twebwe twahindura amasoko. N'abantu badatangirwa, n'abantu badahagarikwa n'ikibazo n'ingorane. Ndakwifuriza kuba muri abo ngabo. Imana iracyafite amabanga menshi yo guhishurira abera, ariko yadukebuke igasanga twese turahuze, igasanga umwe ahugiye muri ibi undi ahugiye muri ibi. Imana yaguha gahunda z'igihugu cy'u Rwanda, Imana yaguha gahunda z'umuryango wawe n'urubyaro ruzakurikiraho. Imana yakubwira icyo abana bawe bazaba cyo, Imana yakubwira iby'ubuzima bwawe, Imana yagusobanurira muri detaye iby'umuhamagaro wawe n'icyatumye kurema, ariko yadukebuka igasanga turahuze. Reka tumubwire ngo mwami ndagarutse, ndaje mwami w'abahangwiriza inyota. Uwiteka Imana ikomeye, dusutse ubuzima bwacu imbere yawe mwami muri iki gicamunsi. Ndagushakana n'ubwoko bwawe, twemerere mwami usuka imbaraga zawe kuri iki gicaniro. Twemerere Uwiteka Mana Nyiringabo wongere utugarukeho. Ni koko turakubona kenshi, ni koko turakumva kenshi mu bakozi bawe, ni koko hari ibyo tukuziho, ibyo nibyo bidutera kugaruka ahangaha. Nuko ari uko tukwiringiye, nuko tukuzi ko ari nta yindi mana uretse wowe. Ariko ndakwinginze mwami muri iki gicamunsi, ugwize inyota mu mitima y'abana bawe, ugwize inyota mu mitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe, maze begere, maze baze banywera ku masoko y'ubugingo. Twe kunywera ku tuzi dukeya two mu kirahure, kandi hari amasoko dudubiza ari muri wowe. Tugwiriza inyota mwami muri iki gicamunsi, maze utwemerere tukubone, utwemerere tukwitungira ku giti cyacu, utwemerere ugendane natwe. Ntutubere Imana dusanga mu rusengero gusa, ahubwo twese tuze tududubiza, tuze dufite imigezi itemba muri twebwe. Tuyimanukane mu mago yacu, amago ntazasenyuka. Tuyimanukane mu bucuruzi bwacu, ntihazabamo kubeshya. Tuyimanukane muri iyi Kigali, impinduka iboneke. Koresha abahungu bawe n'abakobwa bawe, ongera uhamagare, ongera ubyutse imihamagaro, ongera watse umuriro wawe mwami mu buzima bw'abera benshi wari warazimye. Ongera ubumvishe ijwi ryawe, ongera usuka impano zawe, ongera watse, ongera ugwize imbaraga zo gukora ibyo gukiranuka, kuzagera ku iherezo ry'urugendo. Udushoboze kuva nka Paulo, ngo kugira ngo tukumenye, nubwo yaba mu mibabaro tukumenye, kugeza no mu rupfu tukumenye. Uwiteka Mana Nyiringabo, hagurutse abasore n'inkumi bafite inzara n'inyota byo kukumenya, biteguye gusenga, biteguye kugira ibyo bavamo, kugira ngo babone umwanya wo kuba imbere yawe. Basiga ibidafite umumaro kugira ngo baze kwakira iby'umumaro, iby'umumaro, iby'isi idashobora kutwambura. Urakoze kuri uwo kwizerwa, urakoze kuhagurukije, urakoze kuwakije umuriro wazimye muri twebwe, urakoze kutari butureke twenyine. Tuguhaye icyubahiro. Ngaho umugisha abakozi bawe mwami, umugisha abana bawe, komeza ubiyereke mu mbaraga zawe. Icyubahiro nikikugarukire. Urakoze Baba. Arakoze mama wacu, Imana imuha umugisha, akaba na pasiteri ndetse n'andi mazina mwabonye kuri afishi. Reka mbasabe mu byubahiro byanyu twongere ijambo ry'Imana amashyi menshi. Ayo ni amashyi ijambo ry'Imana. Murakoze, mu by'ukuri ndizera ko ari ku gipimo cyiza, ariko reka kandi dushimire mama wacu twebwe twese mu mashyi.